bura uri kubona ukuntu iki kibazo cyakuze cyagize imbaraga. Uri kureba ukuntu Fani yataye umutwe, ndi kubibona. ukareba mabuja mama wa Fani ukuntu ibintu byamucanze. Bura kugeza na n'ubu njye ntabwo ninumva neza ukuntu buriya nubwo wamakaniye ngo ntabwo uzi ngahantu Brenda ari, ntabwo mba mbyumva neza. Urumva hari akantu natekereza. Agaki Uriya mabuja Brenda nta kuntu yaba yaradukinye akaba yaragiye gushaka intwaro, nyine urumva we nabitumenyesha akavuga ati ndamutse mbimenyesheje byavukamo ikibazo, akazaza ari gushaka cya kigabo ari kukirasa. Wowe ntabwo ujya ubitekerezaho ngo ubyumve, ngo ukure ubwenge neza ubyumve ko ariko bimeze. yaragiye gushaka intwaro. Gusa uriya mugabo afite igisirikare ku buryo kumwataka bisaba ko kumanza gushaka intwaro. Noza ahubwo kankubaza yaba kuko yaragiye gushaka intwaro bazishaka mu meza angahe? Cyangwa uzuma gushaka intwaro n'ibintu byoroshye. Si ubundi kubera ko utanyizera igihe wambarije wa munsi naraguhakaniye n'uyu munsi uri kubimbaza, ntabwo ujya unyizera mu buzima bwawe. Ubona hari ibintu ndi kukubera. Kwizera ntabwo mvuze ko ntakwizera, ko tumaranye igihe kinini twahuriye hano tumaze kumenyerana. Ntabwo mvuze ko ntakwizeye, ahubwo ikibazo kirimo nta muntu utacyumva. Niba warajyanye na Brenda ukajyana na akabura, urumva ibyo bintu wabisobanurira ndi akabyumva, buriya nabo wabibwiye bakabyumva, wumva afiteho ikibazo. Sinzi ukuntu bagomba kuza bakabinyemeza nabo hari nkabyumva neza. Sinzi ukuntu wabasobanuriye ngo wajyanye na Brenda arabura weho urataha, ntabwo byumvikana. Maze ubishatse kuvuga Nshatse kuvuga ko kubura kwa mabuja mbizi hose. Ntabwo navuga ngo ubiziho wenda ngo oya, ukuntu kibigaragara ntabwo uri kunyizera. Nabo dukorana na no kutwizera kuvuga ngo none bibwa akabyemera tubiziranye. Ushatse kuvuga ko mabuja twamugambana? gusa nta kibazo nuko agacarinje ntabwo ari byiza, ariko nyine iyo ukorana n'umuntu uramwizera, twizera. Hari icyo mbizeho nakubwira, none siko ntacyo mbizi. Okay, ntari bikadutegereza hari turebe ushobora kugira icyo bibyara ibintu cyane rwose. uruza akana nk'aka ngaka ngo ninkareke ngo kagende kajye kunyereka aho imari zanjye ziri. kariya kana aho kugira ngo kanshushanye kaba umwana. Ariko musafiri bite byane ni byiza kabisa. Ubu na n'ubu abana banjye pe barabuze. Kuvuga ngo abana babuze ntabwo ari bo bibabaje gusa, buriya natwe nk'abantu mwahaye akazi mwizeye natwe ibyo twikurikirana ntabwo twicaye. Ntabwo mwicaye ubu, si muri gukora iki? Aha muri kuhakora iki? Ubu mwakagombye kuba mugendagenda munshakira abana, none dore mwicaye hano. Turi mu isi y'ikoranabuhanga, utagira ngo buriya tuba dukurikirana amakuru ngo turebe ibintu byose byurukansemo cyane, nzi ko nta kintu wageraho. Mabuja rero ntabwo ikibazo kuba gihari byatuma tugenda turuguhubuka nk'abadafite ubwenge. Bibaye byiza twanafata akanya ko gutekereza nk'uko twicaye turicaye ariko turi gutekereza icyo twakora kugira ngo abana bawe bagaruke mu rugo. Nose ubu ntabwo bivuze ko twagenda turuguhubuka gutyo gusa nk'abantu badafite ubwenge. Ikibazo cyawe natwe turi kugitekerezaho. Nugira ikibazo rero ubwo turi kubikurikirana na Fani, dushyiremo imbaraga turebe ko abana bawe bagaruka mu rugo. Arega uri kwirigura rya no kure mabuje icyo duhembera ni akazi tuba twakoze, ariko ntiwaduca ifudika wangu twebwe ubu turi gukora ibishoboka byose bari abana bagaruke. Kuba babuze ntago ari ubwisobanuro turaza tuguha, ariyo mpamvu uri kubona turi gukora. Nje ndi kubona muri kubijyana buhoro, ndabona mutabyitayeho pe, mundangiraho Tayigari. Okay, Tayiga. Ndashaka Tayiga. Turaza kubikurikirana ndamutwereka. Ako Fabio kari kunzonga. Ubundi mu by'ukuri iriya mari ihagaze amafaranga angahe? Ubundi nta kuntu nabwira batayiga nimba harimo amafaranga menshi tukamwinjiza muri groupe tukamubwiza ukuri tukazayagabana. Ndaza kubitekerezaho neza yewe nganirize batayiga, ubundi turebe ukuntu twakwinjiza Fabio muri kano gakino, kuko ndabona ko azajya ahora ambaza cyane, ndabona nazashiduka nabivuze, kandi bari abahungu ntabwo napfa kubavamo pe. Ariko se ko nabandi kuvanga ibintu, nimba twarapanze dero turi batatu
oya ntabwo byashoboka kanihagarareho Fabizo mwihorere nambaza nzamuhakanira mukomeze ibe kuriya nta kundi nabigenza nuko mbyanzuye. ariko Fabrice ngize amahirwe Musafiri aragiye mbwiza ukuri nk'umuntu wageze hano ukiri muto nigeze ngufata nabi none se ubu ni ukuvuga ko utazi aho abana banje bari. mabuja rwose nakubwiye ukuntu ibintu bimeze. Ikibazo cyawe nicyo kibazo cyanjye nanjye. Ubu koko ubu njye nishimiye kuba Adelphine yatwawe adahari, nishimiye ko Brenda yabuze. Icyo kibazo nanjye ndagifite, ni ikibazo gikomeye. sinkiryama ubu nzagira nte koko Fabrice. Mabuja nta kindi kintu wakora usibye kwihangana ugategereza, tukabishyiramo imbaraga na Fanny tukareba ko ari icyahinduka tukakubonera abana bawe. sawa kandi kwirera Fabrice. ariko urabona ibyo nababwiye ko ari ukuri. Uriya muryango ushaka kunzana n'ibintu by'ubwenge bwinshi, kandi namwe mugomba kuba maso. Urabona ko bose bigira abanajura. Urabona ukuntu kari akantu kari kunkorera challenge. bose turabibona. Ahubwo wowe unshakire muri uyu mujyi ko nabonamo ahantu nagurishiriza ama PS y'abantu. Ama PS? Yego ama PS y'abantu. Byanze impyiko zuriya mwana n'umutima we bigomba kuvamo inyishu igihombo bampombeje. Yego ushaka amakuru kandi ndayakeneye. Ariko boss, nta kuntu twashaka ubundi buryo bw'ukuntu imari izagaruka, ariko tukabanza twakwitondera uriya mukobwa ntitumukorera ibyo bintu byose. None ko mutayigarura, mbwira icyo wakora ku buryo wagabanya ubwenge muri bari abantu, ku buryo batanzanira imari nkaba mpangayitse bene aka kageni. Ko boss abizi neza ko uriya mugore unaga guhisha imari ye mu buvumo. Twagerageza nyine tugashakisha ukuntu iriya mari yacu twayibona. Urumva ibyo bintu uvuze ubifitiye amakuru ya nyayo? Twagerageza tukayishaka. Zamura izina ry'uko nkwizera murebe, unshakira ayo makuru aho kugira ngo tushireho irindi bara ryo kujya kugurisha amapiyesi uriya mwana. Icyo nshaka ni imari yanjye kandi itabonetse, ikiguzi cyose byasaba nkagarura agaciro k'imari yanjye nabuze, nkagarura ikiguzi cyayo. Njye nta gahunda afite yo guhomba, kandi nkibivuga muhite mwumva n'imbere, mugende munzanira amakuru atari bivuga. Boss turabigerageza turabikora kandi mugire vuba. rwose ndi kubona Fanny nabonye afite uburakari budasanzwe. Sinzi ikintu turaza gukora kabisa. Nibajije niba ari uriya mugabo yavuye afite kamere ye. Bite byanyu? Ni byiza ko muhorana buri gihe muba muri kuganiriye. Ariko si burukuje burusanga bitaducanze meri bururi kugira ngo turorohe. N'umujinya nabonye Fanny afite hejuru y'uriya mwana wabuze. nitwe bayashushe turi gutekereza ngo turahora. Buranje ndi gutekereza niba imyitozo turi bukoreshe noneho nde ntabwo ndi kumenya ahantu iri buze kuko bari abahungu. Ibi bintu tugomba kubigira ibyacu uretse no kuba Fanny yaje agasanga turi mu bibazo bimeze kuri. Uriya mwana tugomba kumukurikirana uko byagenda kose akagaruka, ndabikwijeje pe. Ese ko ndi kumva uri kuvuga umwana umwe gusa, ntabwo wibuka ko na Brenda nawe adahari? Brenda ubwenge wana ko se umuntu ungana kurana arimo mushira mu bantu babuze. Uragira mwihorana kugira namwe muratesha umuntu umutwe wa uriya mwana ungana kuragure mudakureka. uriya magambo nabonye ko uriya mwana w'umukobwa buriya wari ukomeje cyangwa ni puranka? Oya biriya ntabidanje, umuntu agomba kumurema n'agatima rero. Wibuke ko mwe mukunda nyine, wibuke ko mwemera, bagomba kumurema agatima nyine kugira ngo abone ameze neza. Niyihebe ngo yumve hari ibi byacitse, ngo hari ibidanje. Kuko iyo mikino yawe uri kuzana ntabwo ari sawa. Ibintu uri kwera niyumvisha ngo ukunda uriya mwana w'umukobwa, bose uramutse akumenya leta kurangiza. Bosi sasa bimenya ute? Bosi rega none niho muha amakuru, nje nawe tumuha amakuru, azamenya ute ko uriya mwana mukunda ko muterete. Urumva ko utamvuyemo ntago yabimenya. Urumva kandi nawe cyambere nuko imari ya bosi iboneka tukayimuhereza,
then after ibindi bigakomereza. ubwere sibyo ibintu urimo ntabwo ubizi ushaka wagenza gake Arega kumureka nanje buriya byarananira, ariko nyine icyambere urabizi ko ari akazi iyo kakozwe hari ikindi kiba gikenewe. Icyambere ni akazi, ibindi rwose kumwivana amazana. mba rero mu kintu ushaka wayigabanya ariko ibintu tuba turimo n'akazi turimo nta bintu by'impundu ziza zizamo sibyo ubundi ya nyuma naguhaye wayumvise sibyo genze gake Ibyo mbwiye byo nibyo, akazi ni akazi sibyo, ariko nanone bitavanyeho ko akazi nyine kakwica ibintu byose. ok sawa unari nkurabuye wabyumvise kandi iyo nibutse uko narimbanye n'umwana wanjye wongeye kubyukira ku mihanda wenyine ajya gutemberera ntabirenge uri kunanirana ujye wibuka ko tugucungira umutekano aho ugiye hose. nasanze ibintu byahara kubikora udafite amafaranga ahagije biragoye pe sinkubeshye. igihugu ndakora kugira ngo ndebe ko nanjye ari icyo naho umuryango. delphi mama ahubwo se mama ari he n'ubundi wagiye ku muhanda wenyine wongeye ujya ku muhanda wenyine koko nabikaze wagiye amakuru nahoze hano kaba nicara nagatebe aho bara wankumbuye jamani ndashonje pe mbese ufite inzara mama bafite amandazi meza niyo ariyo mvuye ushaka ibiryo ushaka amandazi okay ariko rero ugabanye kujya usohoka buri kanya ntabwo ari byiza utazahura n'abantu batari beza sibyo sawa kanze njye kukugaburira tugende none ubu sinkirya sinkiryama ariko mama